Reka tujye dushimira abantu bakomeza kutwereka ko badukurikira, abo turabashimiye cyane, muri inshuti z'akadasohoka. Aha rero tugiye kubazanira ikibanza kiri ahantu heza, hariya turi gutunga kamera munsi ya ririya shyamba, mubona ko ririya shyamba bagenda barikuraho baryigiza inyuma abantu bahatura, ni muri R1, ni ahantu heza cyane hari ikibanza gifite ubuso 400 burenga, kiri ahantu heza aho witegeye umujyi wa Kigali, ni ahantu hatuwe, ni ahantu mbese mbona ko hakwiye. Ni ukuvuga ngo hariya ni mu Izindiro, ni hafi no mu Izindiro ariko ku muhanda werekeza Masizi, ariko uba utaragera i Masizi neza, ni ahantu heza cyane. Reka tubonereho tunababwire ko tugenda tugira ama sure deal agiye atandukanye, ari mu mirenge itandukanye, aho tugenda tuba twakubonera nk'ikibanza kitarengeje miliyoni, tukaba twakubonera nk'ikibanza kiri ahantu heza kitarengeje nka miliyoni nanone 2, mbese tugenda tugira udu sure deal ahantu hagiye hatandukanye, wowe ufate nimero yacu ujye uduhamagara nimba ushaka gukorana natwe. Iki kibanza rero dukomeje kubereka kiri hariya hakurya, muri kubona ko ari ahantu heza cyane, gihagaze miliyoni 25, kikaba cyujuje ubuso, kirengeje ubuso bukenerwa kuko kiri muri 400, harimo n'amazu ushobora kuza ukaba wavugurura, ariko icy'ingenzi ni ikibanza. Ni ahantu heza cyane, murabona ko turi kugenda duca ku masitasiyo ari ku muhanda uva kuri kaburimbo, ukoresha igihe gito cyane kugira ngo ube wahagera. Reka twongere tubabwire ko tugenda tugira n'ama apartment aturwamo akodeshwa y'imiryango, ku buryo uba ushobora kuza ukatwegera tukagufasha kubona inzu ukodesha kandi igukwiye, nziza, imeze neza, ikoreye amasuku, yujuje buri kimwe cyose cyifuzwa kugira ngo ube ahantu utuje. Iba ihagaze 800,000, nawe wumve ahantu ushobora gukodesha 800,000 ntabwo hagomba kuba ari habi. Ariko kandi nujya uba udukurikiye jya ureba ko wakanze subscribe, ukaba wakanda no kuri kariya kazogera kugira ngo videwo yose tuzajya ducishaho uzajye ubona notification mu ba mbere, ubasha kungukiraho ibintu byinshi bitandukanye, kuko twebwe tugira udu sure deal twa tundi umuntu wese aba yifuza. Murakoze rero turabashimiye.